bose ufite amakosa basimutsabire imbabazi no na amazi na amazi ufite amakosa umutsabire imbabazi no amakosa kabisa na amazi ntabaringiza kabisa kabagucinye kabagucinye kumugira inama ndi kumugira inama nako basimutsabire ha ukubita bose Oya, sha, ne kankubwire. Ariko wanza ni umuntu we ni muganga. Aho. Ako wanjye ngira umusaza kwaje ko ari gukanda. Waje kugwa mu kitoto w'abere umugore wanjye. Kandi wa mugabo we. Hakura mutoneka. Utanje no kunza nta mahane. Ariko nimbanzanye umukozi ngwaze gukora akazi ko mu rugo. Nago ntago hano ari muri massage. Ubundi umenyereye kugenda, giturumba kugenda bagukoreza massage y'ibirenge. Urumva? Kuba akazi sibyo bivuze. Amahane ukora akazi ko mu rugo. Nimba wanzaniye umukozi, uri kumva? Wazanye umukozi. Ese nibyo namuzanye? Wigeze umbaza ngo azajya akora iki? Azajya areka iki? Aka niko akazi yahereye. Yasanze ndi kubabara. Akazi ko gukiza ubuzima bw'umuntu nakaye kazi karenze kangaka. Ziba. Ariko warashatse mbega ibitugu byiza byari bivunitse byari bishize. Gusa yaba narimari ubamamagare nyambye aba narimize. Ngo abimenye se. Icyazi n'ukurya gusa. Nzi n'ukurya gusa ko nako ndo gucana imbabura. Ntabwo mvuye guhaha. Uvuye guhaha se uvuye guhaha se amafaranga uzi aho yavuye haraya wakoreye ariko kujya guteka bitandukanye no kuvura ubuzima bw'umuntu harega kirabivugisha n'amata mabiri uvuye guhaha se kuvura abantu ha uza pfe tukamubura twese ariko ubu ndakanapfa nako wa mugabo utazatuma nkubahuka ndacyakubaha ndacyagufitema akubahira utazatuma nako gatakara uri kumva neza ndabibona ariko njye nkikugaburira nkikora mfite akazi kutigeze ibyo kutigeze nkucyura nkuko biri kubimbira gutyo uba meza abiri ne yatumye neza umfata nk'ikintu cy'icyo cyapfuye kuba kizafite akazi kawe regura aho ngaho urarata urarata ngo ugikora kuno ngase se zari inshingano zawe aho wamvanya se mu rugo ntarimbayeho neza aho ariko ibintu byose ko ari ubwumvikane koko unje nivumbe nona nkagenda sibyo ubakazi kose nagukoragana ninjoro waje ubikorerwa nande ninde waje ugakora koko nta nubwo koko wanakuba nubwo wanatinye ico kintu yego rwose deka ngo akazi ko mu buriri ubanza numvishe neza mu buriri uyu se so mugabo aho uyu so mugabo mubwire yumve ariko umukazi se so mugabo umurushikize Umurushi. Ara, ya, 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 ya,
urumva nubahe ugomba kumubaka icyubahiro ariko najye byura bakanyubashye nge se ntago neka taraza ntago natekaga ntago natekaga gute nakubaha mugabo ariko gukora se ntago nagusohoye nari nagusohora ngo genda ubuse sinakandaga ndiye simurera wajya ndikurera umwana nabya abuja sinakandaga amezi abiri sani make tumunanye imyaka ingahe amezi abiri ni make tumunanye imyaka ingahe imyaka iyo yose nagahanga turi kumara amezi abiri arakurambiye arakurambiye imyaka ingahe igabanye mwihorere yewe imyaka ingahe sinakanze ntiyaryohewe naro mugabo nagihabwe intebe amezi abiri umaze utamahira utangurira amavuta uzi mbivana he nje uzi ko mbivana he Shabaye uvuze kuri koko ngo ntabwo gimihandu cyo gushakisha Shabaye uvuze kuri ngo nta muntu uzushimwa kabiri umunye w'umugabo gusa umunye gusa cyane iyo mbabura ha wandi wamenye amazi washize mici na nacira umunebwe aho umunebwe akira ukabwirirwa mubwire ukanaburara noneho wowe naguha igihano mubwire yumve niwe humuriza no kubiryo twatwa bara mu mutwe ngwimve imvise n'uburozo bw'inkweto nzajya ngukandira rwose uzakira rwose umunye ariko niba gukanda byarangiye yarije akora kandi kaza bakora nako akazi kaba kare kano kazi sawa haguruka nawe haguruka ugende ushireho ndabana ni yamba burayafashwe hanyuma nawe ashira amazi muri dushe ngo ushira amazi muri dushe haguruka sasa tutamuka aho ngaho nyina haguruka gende ushira amazi muri dushe amahane macheyo kajuka vuma amazi ashira muri dushe kureba kwa umurwayi n'uzi cy'umurwayi umurwayi n'urwayi none wowe baragutuba ingoro gena witumeje amazi basi tuna wari kwateka gabanye ubugambo sinagukangiye neza amabuja iyi wangandiye neza ariko gabanye tugambo uziko nagiye gushya ngumva ngo samugobera ngumva nda ariko nibyo nagize gushya umva nawe utazana ariko kamenyero kenshi shiraho umuntu ari shonje nangwa nawe ndagukangiye nimugoro bari iyi buri munsi ahubwo ikindi shobora gukanda gutyo ngakanda hari n'ahandi umuntu ashobora gukanda neza naho ni numva haba baranza kugira uhangaje cyane teka vuba dore cha hano dore igikoni ngiki ubundi uriya ni umugabo ubu narashatse ako ubundi uru ni urugo uru ruguzwe rurutwa na gereza uru rugo rurutwa na gereza rugirwa mugabo gusa Nu, simba nabihashye ngenyine mugabo utabasha kugira icyo na kimwe akora ntabyaze nawe te yageze no mwigisha ubudabaza ngaranga amavuta cyo mu cyo eka nawe uteka ibyo uteka ariko naza namazi na nikarabira mita na nigendera ibi birya birye wenyine naruriya bito ungiriye ina mbabara kandi na ubyumve ceceka mbaze kubwira nihe wabonye umugabo utagira akantu na kamwe yakora mu rugo cyagira icyo akora rwarise byose ko nzajya mbikora akazi ko ubufundi se sigahari ako buyade ni gahari nzajya mbikora byose nta kibazo rata wowe nimbe nawe umugabo w'ingi w'imbura mukoro koko uziko ameze nk'ingimbi ubuza akamaro umugabo ukuze kuri ari n'ingimbi mwihorere nakazi uri ariko Ihute nikarabira hari ahantu ushaka kujya gira vuba ariko wamufashe ese abarebe cy'ubundu we niko tavurise uburore iki eh arega bari ariko wamuritse aka byose nzajya mbigukorera gukanda ndabizi ngakanda wabonye n'akandi ukaryohewe ya wanangandiye neza cyane nzajya ngewe reka nkubwire rero ukwezi gushira nkongeze kuko wankoreye ibyo kitakora cyane ashobaye icyo ariko kari akazi kandi mugoroba ukanze nijoro nta kindi nta wundi wagukanda ku isi urabinyejeje
uzajya ubikorera nta kibazo uzajya mbikorera pe uhura umuntu utaza kanigire kwiyogera mu interview herwa kanje kwiyogera nigendere uru rugo rwanyu teka ugishirira hariya muri saruki Nikose bos. Nici când o muni ma ujamgi ura ura hanga ura zena. Ma ma cola te poie muncara cura o iepe de. Abuja umunyu bawushaka amasanga umunyu washize na munyu nabonye ahubwo uducuwa twari twagiye mu kabati hirya nta maso ugira umunyu nagura ari mu kabati naragishije ndavuga ati munyu undangira uri yaranyishe yaranyishe neza niko cyabaye ni kugurundi kugurundi urahari urahari uru rugo subana yuko ari urwo gusaba umunyu nubwo kiri kidafite akazi so nge uziko nabura umunyu uyu nawe wajya ntagira amaso uyu nagara umunyu uyu so umunyu babije ndago na ubunyu teka ibyo teka ugira vuba ngiye koga nsohoke sanga amaso ko kiri kurya se nsange wahishije ngiye koga sawa sawa ashobora kuza kunanga uyu munsi arapfa arashaka kunyica njyewe arashaka kunyica arashaka kunyica arapfa arapfa turabonana turabonana arapfa we wandetse ariko arakwagije oya we ma we sinzi bini yashiriye mu mazi cyenda ariko ayiwe oya oya nawe ugenda hari ariko uba iki babuja ako wandetse ukandorera wa muntu ayiwe ndamushimire ndabona wishima arakwagije oya uriya mugabo turabona nura mugabo turabona nura mugabo turabona nawe buretse nibagiye kumbwira ukunda leba nibagiye kukubwira ko azaza ugenze bite sheri ugenze bite umugizo
Banyarwanda, Banyarwandakazi. Ngiki gisubizo ku hazaza hanyu n'abana banyu. Ishuri rimaze kuba ubukombe mu gutanga uburezi bufite ireme. St. Francis Good Shepherd Tivet School. Tubafitiye amashami nka Culinary Art, aho twigisha umwana ibijyanye n'amahoteli agasohoka aba mu Rwanda. Tourism, aho twigisha ibijyanye n'ubukerarugendo. Aya mashami yombi tugufitiye level 3, level 4 ndetse na level 5. Kuri wowe ukeneye kwiga amasomo y'igihe gito, tugufitiye amasomo y'amezi atandatu ndetse n'umwaka, aho tuguhimpamya bumenyi ugatangira gukirigita amafaranga. Ndetse tubafitiye na candidat libre kubashaka gukora ikizamini cya leta.
duherereye mu Kiyovu munsi gato ya RSSB kuri ADPR Kiyovu. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 078 692 685 cyangwa 078 782 581. Tebuka imyanya itaruzura.